ndagusuhuje nguha ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vedi Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese haba dutangira nyamakuru tukaba tugiye kuyakomezanya kugeza arangiye ni byiza cyane mureke dufata aya makuru tuyasharinga ku nshuti zacu nabo babashe kuba bari hano hafi bakurikirana amakuru agezweho ndetse na yahe makuru avugwa ku isi atari hivumbi tubategurira kuri Rwanda Paparazzi TV tukayabategurira tukayabagezaho nibyo byiza rero ndabifuriza weekend nziza muzayitangire neza ndetse muyisoze neza reka twihute cyane tujye mu gihugu cy'Ubudage Ubudage bumaze kwihinduka nanone ku nshuro ya kane bwihindutse Ukrain mu buryo bari babemereye kuzabaha imbunda zitwa Hamad tanks izi mbunda bakaba bamaze gutangaza ko batazigera bazitanga ngo kubera ko baje gusuzuma basanga izi mbunda bafite nkeya ibi ngibi murumva ko bibaye inshuro ya kane Ubudage bumaze kuza ku mwanya wa mbere burawihariye nta n'uwo babisangiye mu buryo bwo kugenda babishya ndetse bahinduka Ukrain mu byo bagiye bemera kuyiha bakajya bagera ku munota wa nyuma ndetse bagahita bihindura rwose wavuga ko bafite amabara abiri aho rahinduka yaba atabeshye nibwo rero bagize gutya ministre w'ingabo abariwe bacishaho iri tangazo atangaza ko imbunda bari bemereye kuzaha Ukrain arizo Hamad tanks izi ngizi zikaba zikoreshwa cyane cyane mu bintu by'intambara ndetse zirasa indege zikamanura n'ama helicopter atandukanye muyo yatangiye kurwana ntihagarara ntiyabwipfa kuraswa irakomeye cyane yubatswe mu mabati akomeye cyane izi ngizi bakaba barazemereye kuziha Ukrain 94 none ku munota wa nyuma barahindutse bavuga yuko bagomba kuba izindi mbunda zitari izi ngizi ngo ariko ngo bari ready yo kwikomeza bafatanya na Ukrain ngo kuyishyigikira ndetse mu kuyisupportinga mu buryo bwose bushoboka kugira ngo babashe kwikiza umurusiya ngo ariko kubyerekeranye n'izi mbunda rwose ntabwo bari ready yo kuzahita bazetanga ndashaka kukwibutsa gatoya mwejo bundi mu nama ya G7 yateranaga ndetse n'iya OTAN ubwo zateranaga Ubudage nibwo uyu perezida w'Ubudage yari yererukije yitambukira mbere y'abandi yavuga ko ibyo yamaze kwemerera Ukrain ko biri mu nzira biri kujya muri Ukrain ndetse aribonekeza cyane akunda kugaragaza ko rwose ari ready kuhita n'ibindi byose bizakenerwa ko azahita abitanga uyu mugabo kenshi cyane ni umugabo ukunda kugaragara mu bantu mbere na mbere ari ufata ijambo ryo kugaragaza ko ashyigikiye gufasha cyangwa gutera inkunga ibyo abandi baba bari gukora ariko yamaze kuva muri ibyo bintu yerekeye mu gihugu cyahageze wagira ngo yagezeyo yamaze gufata imyanzuro arongera ngiranga haragakora iyindi nama noneho kabineti cyangwa abandi ayoboye abafatanyije nabo kuyobora Ubudage usanga kenshi bamucalenginze bagahita bamukuramo ibyo yavuze noneho ku munota wa nyuma no guhakana bikamunanira ahubwo akabiherereza ku bandi ba ministere bakaba aribo babitangaza ibi inshuro nyinshi ndetse Ubudage bugenda bwivuguruza bwemera umundi munsi bukaba burahindutse ni nayo mpamvu mwagiye mwumva cyane cyane Ukrain ndetse n'abayobozi bayo harimo na ambasaderi wa Ukrain wakoreraga mu Budage ubu bakaba baramaze kumucisha isheni bakamubwira ati subira mu gihugu cyanyu na urindisipurini urubaho ukabategetse ukabatoka nawe gira vuba ubu tuviriye ahangaha kugeza ubu wa ambasaderi deri wa Ukrain mu Budage baramwirukanye ariko kandi uyu ambasaderi wa Ukrain mu Budage niwe wakundaga cyane gutokinga cyane Ubudage ababwira ko ari bo bantu ba mbere babeshya ndetse
bahora bavuga ko imbunda bazohereje ni nayo wazanye terme yo kuvuga ngo imbunda bazishize ku kanyamasyo ngo niko kagenda buhoro ngo bahora bavuga ko bohereje imbunda ngo zihetswe na kanyamasyo iyo terme uwo ambasaderi niwe wayizanye kugira ngo ikwirakwire kwitwa ko hari imbunda bashize ku kanyamasyo ndetse ibingibi bagiye babisubiraho cyane cyane n'abayobozi ba Ukrain bakajya bumva bwajya gucya bakumva Ubudage bwihindutse ku byo bwagombaga kuba kugeza aho intambara yatangiriye ndibaza ari imfashanyo nk'ebyiri gusa bahaye Ukrain kandi nazo ziri aho ngaho amajaketi adacamo amasasu buriya bujire mujya mubona bakunda kwambara ubwinshi babuhawe n'Ubudage na nyuma gato baza no kohereza izindi mbunda zindi zirimo na za burende nyirango hari eshanu ibindi rero bagiye bavuga kuzatanga bigenda bigera ku munota wa nyuma bakagenda bahinduka mu nama ya OTAN yateranye ubwo umunyamabanga mukuru wa OTAN yari arimo asaba abaperezida bose bari baraho ngaho ndetse bibihugu bayoboye ibihugu biri muri OTAN ubwo yababwiraga yarababwiye ati mu byukuri mwafashije Ukrain ariko nanone iracyakeneye gufashwa abantu mwese mwagiye mwemera kuzayifasha twabasabaga rwose ko mwahigura mukagerageza gufasha Ukrain ikabasha kwigobotora ku Rusiya kuko nkuko muba mwabyemeye nta bashize hagato ni nayo mpamvu rwose mukwiye no kubikora mukabihigura mukabikura mu nzira ibi ngibi ubwo yabivugaga ndibuka neza perezida w'Ubudage yabaye nk'uwa kabiri mu bafashe ijambo yaje akurikiranye na makro noneho ahita avuga ko we ibyo yemeye biri no mu nzira ahubwo bigomba kuba biri hafi kugera muri Ukrain icyo cyari ikinyoma cya Semuhanuka yari arimo atera Ukrain ndetse bigaragara ko ibyo yavugaga kwari ukuri byatunguye abantu benshi kuba uyu munsi mu gitondo aribwo ministre w'ingabo yavuze ko ibyo ngibyo bemeye gutanga rwose badashaka gukomeza kuzirika ku katsi Ukrain ko bitazashoboka ibi ngibi bikimara gutangazwa ko bitazashoboka perezida w'u Fransa Emmanuel Macron yahise avayo aravuga ati noneho araza aranenga ahita avuga ati Ubudage ntabwo aribwo bwakabaye bukora ibintu nk'ibi ati kano kanya bibagiwe ibyo bavuze mu nama ya OTAN ati biratangaje cyane kuba Ubudage ari bwo buhise buvuga ko imbunda zwari bwemeye gutanga ko butakizitanze bati rwose aho ngaho kwivuguruza gutyo ntabwo ari ibintu byiyubashye kandi kindi umenye kuriya ari amubwira ati umenye kuriya nawe ari perezida nawe ejo cyangwa ejo bundi ushobora kuba nawe wamukenera ni magambo make Macron yanditse asa nunenga ubuyobozi bw'Ubudage gukomeza bwivuguruza bwemera gufasha Zelensky ku munota wa nyuma bukajya bugenda buhinduka kandi nta n'impamvu igaragaza cyane impamvu yahindutse ngayo nguko murabyumva ngira ngo ko Ubudage bukomeje kugenda bwihindagura nubwo abanya Ukrain rimwe na rimwe barakara bakavuga nabi ariko baba bamaze kubibona ko Ubudage bugenda bubahinduka duka kandi ku munota wa nyuma bari bamaze kubizera bagasanga babahindutse nyine nta mikino aha reka twihute cyane noneho turebe andi makuru avugwaho ngaho muri Ukrain reka twihute yenda mu gusoza ndebe amakuru yandi azindutse nayo avugwa muri Ukrain mu birindiro bibiri by'ingabo z'Abarusiya ingabo za Ukrain zabagabye ibitero kuri ubu ngubu amakuru ari kukomeza kuvugwa cyane muri Ukrain naho ubona ko ingabo z'abanya Ukrain noneho ziri kwi atakira zikabasha kwinjira ku birindiro by'ingabo z'Abarusiya kugeza ubu ngubu ejo bundi mwumvaga amakuru yacicikanaga ko aho ngaho muri Kherson ko haba hari igitero cyahagabwe noneho ubu ngubu bidasubirwaho ingabo z'abanya Ukrain zahagabye igitero noneho na nyuma gato n'izindi zirongera zigaba igitero muri Severodonetsk ni ukuvuga ngo noneho abanya Ukrain urabona ko noneho hari bo bari gushaka kugira ngo biyatakire none
noneho bagerageje kugaba ibitero ku birindiro by'Abarusiya sinzi imbaraga aho bazikuye buri muntu wese arimo arabyibaza ukuntu noneho batinyuka bakajya kwataka ibirindiro by'ingabo z'Abarusiya muri Kaisoni bagerageje kuhataka mu rukerera hazindutse havuga amasasu menshi cyane bigaragara ko rwari rwamaze kwambikana ndetse na hano muri Sovendonetski ariko Sovendonetski ho baharasiragaho kure ntabwo bari bigeze bahegera nkuko bari bageze muri Kherson ahubwo muri Sovendonetski ho bakoreshaga imbunda ziremereye bagerageza kurasa ku birindiro by'ingabo z'Abarusiya reka dukomeze tugushakira andi makuru turebe uko buza uko umunsi uza kurangira uko biza kuba bimeze turaza kuba kubita ayandi makuru.